Muraho, ikiganiro cy'ubusobanuro bw'izina Nowela. Nowela, izina ryuzuye cyangwa se ryuzuye urukundo n'impuhwe. None ibisobanuro by'izina Nowela ni ibihe? Izina Nowela rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa, risobanura Noheli cyangwa ivuka rya Yesu. Bivuze ko Nowela asobanura umwana wavutse mu gihe cya Noheli, cyangwa bigasobanura impano y'Imana mu bihe by'umunezero. Imico n'imyitwarire isanzwe cyangwa se iranga abitwa Nowela. Mu bushakashatsi bw'imico n'amasano y'amazina, twasanze twabigereranya kuri pourcentage cyangwa se ku 100. Icya mbere, urukundo, impuhwe akunda. Urukundo, impuhwe akunda cyangwa se impuhwe akundana. Uyu Nowela akunda gufasha abandi, afite umutima w'impuhwe kandi yumva abandi cyane. Ibi biri kuri 95%. Icya kabiri, ubutwari cyangwa se ukwihangana. Nubwo akunda amahoro, iyo bibaye ngombwa yihagararaho kandi agahagarika akarengane. Uyu Nowela, nubwo akunda amahoro, yihagararaho kandi agahagarika akarengane. Ibi biri kuri 85%. Gatatu, ubwenge n'ubushishozi. Akunda gusobanukirwa ibintu mbere yo gufata imyanzuro cyangwa se gufata icyemezo. Azi gutekereza cyane kandi neza. Ibi biri kuri 88%. Icya kane, isuku n'imiterere y'inyuma. Isuku n'imiterere y'inyuma. Nowela akunda kugaragara neza, yiyitaho kandi yita ku myambarire ye n'uburyo yitwara imbere y'abandi. Ibi biri kuri 90%. Icya gatanu, iyobokamana n'ubumuntu. Akenshi aba ari umuntu wizera Imana kandi akubaha indangagaciro za gikirisito. Ibi nabyo biri kuri 92%. Gatandatu, imibanire n'abandi. Akunda abantu, ariko iyo ahuye n'uburiganya arihorera, ariko akagira imbabazi. Yego, uyu Nowela mu mibanire n'abandi akunda abantu, ariko iyo ahuye n'umuriganya arihorera, ariko nyuma akagira impuhwe n'imbabazi. Niyo mpamvu Nowela arangwa n'impuhwe n'imbabazi. Ibi biri kuri 87%. Igice cya gatatu, imbaraga z'izina Nowela. Imbaraga z'izina Nowela. Izina Nowela rifite imbaraga y'amahoro n'urukundo, rifite umwuka wo guhumuriza abandi no gukunda Imana. Abitwa Nowela akenshi baba bafite impano yo gutega amatwi no gukunda gutanga inama. Abitwa ba Nowela baba bafite impano yo gutega amatwi no gukunda abandi no gutanga inama. Igice cya kane, intege nke zigaragara. Intege nke zigaragara ku bantu bitwa Nowela. Kuba byoroshye kumubabaza. Uyu Nowela, intege nke ya mbere aba afite, umuntu uwo ari we wese biba byoroshye kuba yamubabaza. Kuba afite umutima woroshye, afite umutima woroshye ku buryo kumubabaza ababazwa n'akantu gatoya cyane. Ikindi kandi, ashobora kwigunga iyo atumva yahawe agaciro. Uyu Nowela ashobora kwigunga mu gihe atumva cyangwa se abona abantu batamuhaye agaciro. Hari igihe yikunda gake. Uyu Nowela hari igihe yikunda gake, agashyira abandi imbere cyane kurusha we ubwe gukunda abandi. Uyu Nowela ngo ni wa muntu ushobora gutiza urugi ugwe, wa wundi ugira impuhwe zishobora gutiza urugi akarara ahadakinze, yakuyeho urugi yarutije undi muntu. Muri make, uyu yikunda gake ariko si kenshi. Ikindi kandi, agakunda abandi kurusha uko yikunda rimwe na rimwe. Gatanu, icy'izina Nowela rihishura mu buzima rusange. Icy'izina Nowela rihishura mu buzima rusange. Ni izina ry'abantu bafite indangagaciro z'ubumuntu kandi bakaba bihangana, barangwa n'amahoro. Abitwa Nowela baba bifuza kugira impinduka nziza aho baba bari hose. Yo, abitwa Nowela baba bifuza kugira impinduka nziza aho baba bari hose. Iyo ari umuyobozi, akunda gukorera hamwe n'abandi no kubaha abandi. Soza nshuti zanjye, Nowela ni umuntu wuzuye umutima w'urukundo, atekereza kure kandi ahuza abantu. Nowela muri make ni impano y'Imana mu isi y'abantu, nk'uko izina rye ribisobanura. Nshuti mudahwema kudukurikira, waba wifuza kumenya ubusobanuro bw'izina ryawe? Risige muri comment musobanurire imva n'imvano n'imiterere yawe. Nshuti, ibuke gukanda like kuri iyi videwo, wibuke no gusharinga iyi videwo kugira ngo abitwa ba Nowela bose babashe gusobanukirwa. Uyu munsi twagarutse ku izina ryitwa Nowela. Umukunzi wacu yari yaridusabye, nizere ko asobanukiwe. Nawe niba wumva ushaka gusobanukirwa ubusobanuro bw'izina ryawe, siga muri comment. Kandi niba koko umuntu yitwa Nowela arebye iyi videwo, yumva ibyo mvuze byose bihura n'imyitwarire n'imico ye ndetse n'imitekerereze ye, nabingana.